ku rwego rw'isi kuko unitwa umunsi mpuzamahanga w'umwarimu ku rwego rw'umurenge wacu wa Ngamba wizihirijwe mu ishuri ryacu Father Ramon Kabuga TSS. Ni ibyishimo mbere na mbere dusangiye n'abandi barezi b'isi yose no mu Rwanda by'umwihariko cyane cyane nk'uko insanganyamatsiko y'uyu munsi bivuga ko umwarimu ari we impinduka zikenewe mu burezi zishingiyeho kandi twishimiye ko uyu munsi wagenze ni umunsi mukuru ukomeye navuze yuko ari ishema rikomeye ku barezi namwe rero muraba muri mu bantu bafasha isi yose muri rusange kumenya agaciro k'umurezi dufatanye rero kugira ngo ako gaciro kamenywe ariko binatume n'umwarimu nawe amenya ko agafite nk'uko twabyumvise twabanje kujya mu butumire kuri Dekare na guhagararira abandi mu bigahunda yo mu rwego rw'igihugu bavuze bati iby'igihugu gikorera umwarimu nibitume nawe yumva ko agomba gutanga ibyo ashoboye gutanga byose kugira ngo koko impinduka zikenewe mu burezi zihute duhora rero duharanira yuko nk'uko n'ubundi muri Kiliziya Gatolika bivugwa ariko bikaba binahuye na gahunda ya Leta duharanira gutanga uburere buhamye ni ukuvuga ngo niba ari uburere kuko n'abandi bantu bajya gukora imyuga yabo bakamaririza ari ucuruza ntagire umwanya apfusha ubusa n'amahirwe yamwungukira ari abakora indi myuga yewe n'abakora ibibi rimwe na rimwe ugasanga nabo bafite ukuntu baharanira kugera ku ntego natwe rero mu gikorwa cyiza cyo kurera tukavuga yuko tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo iyo ntego yo kugera ku burere buhamye tubugereho niyo nsanganyamatsiko ihoraho muri Kiliziya mu gutanga uburere buhamye kugira ngo rero dutange uburere buhamye ni uko tuba dukomera ku murimo tukaba koko abanyamwuga kuba abanyamwuga wenda si uko wenda turi mu ishuri rya tekinike gusa n'abandi bigisha ibindi bashobora kuba abanyamwuga ni ukuvuga icyo ukora ukamenya icyo gisaba ukanagitsimbararaho akaba ari cyo uharanira ntujye gusambira byinshi bitari binyuranyije n'icyo wifuza niba ari ukwigisha bikaba kwigisha koko ukabifatira umwanya kuba mu ishuri kuba mu kigo haba ku bayobozi b'amashuri yacu n'abarezi nicyo kintu kibabamo kuhaba ntaburaho yagombye kuba bityo abana bakiga neza nabo kandi ukabibashyiramo izo ndangagaciro zo gukora icyo bashinzwe bakagikora uko bikwiye bakagikorera aho kigomba gukorerwa ku gihe kigomba gukorerwa n'uburyo kigomba gukorwamo ibyo bikanajyana rero n'imyitwarire yaba ari iyacu bwite yaba ari iy'abarezi bacu yaba ari n'iy'abanyeshuri muri rusange tugashyiraho gahunda zituma dukunda n'iyo myitwarire myiza abantu ntibayikoreshwe n'uko ari itegeko gusa umuntu yavuga byinshi ariko nanone niba ari no kwigisha tugaharanira ko bikorwa n'ababifitiye ububasha kandi bagaragaza ko banabikunda hakabaho kubigenzura no kubyitaho ko bikorwa neza hanyuma n'ibindi byose bishobora gutezwa imbere yaba imikino waba uwo muco nk'uko mwagiye mubibona mu birori byabereye hano ibyo byose bigakorwa kugira ngo turere umuntu n'umunyeshuri mu buryo bwuzuye mu mpande ze zose ibyo rero nibyo numva byadufasha kugera ku ntsinzi nyayo. Arena del Forza, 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 Ar
bacini cy'urwatsa bafana ndetse n'abarezi bakararamo nyifatanyije. Uyu munsi ni umunsi mwiza kuri mwarimu ariko no ku Banyarwanda twese, kubera ko abarimu nibo baturerera abana, nibo badufasha kugira ngo igihugu cy'ejo hazaza kizabe gifite ubumenyi buhagije ndetse n'umuco n'ibindi byose bituma umuntu aba umuntu muzima. Umunsi rero wizihijwe hano muri Ngamba, twishimira ko bamaze kugira ibikorwa remezo bihagije byatuma abana bose dufite babasha kwiga nta bushukike buri mu mashuri. Tukishimira kandi ko nyakubahwa Perezida wa Repubulika yumvise gutaka kw'abarimu muri iyi minsi, murabizi ko bongerewe umushahara, ubuzima bwabo bumeze neza. Ariko ntabwo ari mwarimu gusa yibutse, murabizi neza kandi ko yibutse imirire y'abana ku mashuri ubungubu. School feeding duhagaze neza ku gipimo cy'ijana ku ijana, abana bose bararya byose. Kandi tubikesha ko amafaranga agenerwa umwana yongerewe na Leta, bigatuma nta bana dufite uyu munsi bashobora kuba bata ishuri cyangwa se ngo bagire umutwaro wo kubona amafaranga yo kujya ku ishuri. Ngero kandi kujya ku ishuri murabizi ko umuntu w'umwana utariye mu by'ukuri no kuba yakwiga neza biba bigoranye. Ikintu gikeneye gushyirwamo imbaraga, dufite amashuri adafite umuriro w'amashanyarazi, kandi tuba mubona ko abantu bako bigira hafi ari za sekisiyo ziba zikeneye ibikoresho by'amashanyarazi, bafite amasekisiyo, hari n'ibindi bigeneye n'amazi. Ibyo ni ibikorwa remezo mu by'ukuri bikeneye kwiyongera. Ariko ikindi gikenewe n'abarimu bafite bahuye n'amasomo ahari, ibyo nabyo birakenewe kugira ngo niba dufite nka TVT hano tugomba kuba dufite abatekinisiye bigisha abana. Nabonye ko dufite itangazamakuru, tuba tugomba kugira abarimu koko babyize. Bisaba rero ko nk'umurenge nk'uyu nguyu w'icyaro abantu batangira no gushaka abarimu by'ukuri bafite kalifikasiyo zigendanye n'amasekisiyo bafite. Uno munsi turawishimira cyane, ndetse no kuba wavuga nubwo wabaye kuri uyu munsi, ariko tuzi neza ko ari umunsi mpuzamahanga, ni umunsi wahariwe umurezi. Icyo rero kuba impande nyinshi cyangwa impande zose zitekereza ku murezi ni ikintu cyiza, kandi kinerekana ko n'umurezi nawe muri motivasiyo cyangwa mu mitekerereze ye yumve yuko bamureberera cyangwa banamureba banamutekerezaho. Tuzi yuko umurezi ari inkingi y'iterambere, kuko education izamura ibintu byinshi cyangwa hafi ya byose. Buriya uko bagenda bamutekerezaho banamwereka ko umunsi hari umunsi we agenewe, ni ikintu kimuha motivasiyo muri we. Uburezi ni umusingi ukomeye w'iterambere ry'igihugu. Birumvikana yuko nubwo wenda igihugu kitari cyarabashije kugira ubushobozi bwo guhita bishyira mu bikorwa ibyifuzo by'abarezi, ariko umwaka usanze byibuze baratekerejweho, ku buryo mpamya nkomeje ko uyu munsi usanze abarezi twese muri rusange dufite ibyishimo biturutse ku kuba Leta y'igihugu cyacu natwe yatuzirikanye, tukaba byibuze hari ikintu kiyongereyeho mu mibereho myiza yacu ya buri munsi. Rero ryatangira gukora ibyo bizamini bya Leta byagiye rizamura imitsindire. Nibuka ko bwa mbere abanyeshuri batsinze mu bo twari dufite bagera kuri 29, bari bakiri na bake, hakaburaho umwe utarabonye amanota yafatirwagaho kandi yari yararwangije, kuko ni umuntu mu by'ukuri utari yarize na turonkome bitewe n'uko ari imaze kwemererwa abari bari muri uwo mwaka wose bene bemerewe kuba bakora ibizamini. Nyuma yaho rero ryagiye rifamura imitsindire ritsinda 100% mwaka wakurikiyeho, n'amanota afatika wabonaga turimo kwegera andi mashuri y'imyuga mu gihugu no mu karere by'umwihariko. Noneho mu mwaka wakurikiyeho dutsinda neza cyane
navuga yuko na mpuzandengo yacu yabaye iya mbere mu karere no mu yandi mashuri menshi twagiye tugira abana baba ba mbere mu rwego rw'igihugu cyane cyane mu isi ni muri trade cyangwa mu ishami rya Mats Media ifasha no gutunganya amashusho n'amajwi ishami n'ubundi abanyeshuri benshi bazi kuri iki kigo bakunda no kukizamo bashaka n'andi mashuri ariko ari iry'ubwubatsi ubu ngubu byitwa building construction ari iry'ububaji wood technology ari ibijyanye n'ubuhanga muri mudasobwa computer system and architecture ari ndetse n'iryo rindi rya Mats Media production ndetse na business services nayo dufite bitwara neza kandi tukaba tunabona neza ko bazakomeza gutsinda neza aya rindi banga rero ni ukubaba hafi n'abarezi bagakorera hamwe nk'uko mwabibonye baharanira icyatuma ishuri barimo n'abanyeshuri barimo rifatwa nk'umuryango umwe rirushaho kwaguka nubwo wenda ritari ribuze imbogamizi kubera agace dukereremo imigendere idatunganye ariko ishuri navuga ko ubu ngubu ribona abanyeshuri ndetse bakarenga ubushobozi riba rifite bwo kwakira ibijyanye na career guidance bikorwa ku buryo butandukanye hirya no hino mu gihugu abo muri business services ubundi twabajyanye muri banki nkuru y'igihugu ahandi hantu bahurira n'ababakorera iyo career guidance kurusha aho ngaho ibyo ni ibyo mvuze byonyine aho ku bijyanye rero n'umuco buriya nyine uyu munsi berekanye ko bazi no kuvuga inka kuko hari haruwa yayigabiwe nibyo rero muba mwabonye ubundi itorero riba batoza byinshi iriya torero ry'umuco wa kinyarwanda si ukubyina gusa si ukuvuza ingoma gusa si kwikaraga nk'intore gusa no gushayaya byonyine cyangwa kubyina izindi mbyino zishamikiye ku muco wa kinyarwanda n'ibindi bijyanye n'ubuvanganzo bw'umuco barabikora ariko ntabwo uyu munsi wabaye haba hari umwanya wo kubyerekana byose buriya bitewe n'ikiba cyabaye hari n'igihe abantu bazajya babona n'ibindi